wizeye ibingibi byose kugira ngo uhabwe imbaraga na Kristo wawe wizera. Ariko se ndamutse nshaka kwizera naza nkabaza ati jye ndumva nshaka gukizwa, gukiranukirwa mu mutima wawe, mbwira ukwizera nkwiye gukoresha. Ese nakizera iki? Ese nakizera gute? Mfasha. Ese wowe mukristo ufite ikintu wabwira uba ushaka kwizera, uwataye ibyo byose kugira ngo ukurikire Yesu ubwe ku nyanja cyangwa se ku maro ari gutembera, abigishwa be abari bari mu mazi ati uba ufite kwizera cyangwa se uwunyizera wese amurikire. Ese abamukurikiye basize buri kimwe cyabo cyose bagiye kumukurikira, ibyo bashakaga barabibonye? Yes, G7 TV yibagezaho ibyegeranyo by'ibinyamakuru byinshi bitandukanye n'imyidagaduro. Muraho neza, ndabasuhuje. Uyu mubona hano kuri kamera za G7 TV, nk'uko mureba ikirangantego kiri hano ni G7 TV, niyo turi gukorera kano kanya, niyo turi gukorana nayo. Abantu benshi musigaye muvuga ngo ngira utugambo twinshi ngo simuzana dukuye, ariko saa izi ngizi noneho nyarukira kuri TikTok urasanga ari G7 TV, ujye kuri Instagram ari G7 TV, ukorere kariya kantu k'agati mukiteho guys. Noneho ukore following, njye mbikugeza byinshi, ibiganiro byegeranyo nk'ibyo byose biriya mujya musanga kuri TikTok. TikTok basigaye banuka cyane, ngo nsigaye ngira utugambo twinshi, ariko natibagiwe amarangamutima mbatera kugira ngo babashe gukunda ibiganiro byanjye. Mwibagiwe rero YouTube channel yanjye, ndakwinginze kora subscribe kugira ngo tubane. Ngo narabateganya nsigaye nibera kuri TikTok, hoya bose ndahari kuri G7 TV, ndahari. Sibyo ko twafunguye indi channel bita Cyusa icaho film my song, urajyaho uyisangeho Cyusa iriho. Guys, ni byinshi turi kubategurira kabisa. G-Boy afite kandi afatanyije, ni mwe nkunga yanjye, ni mwebwe nkunga yacu. Murabizi benshi mwagiye munsaba Brenda ntabwo yabonetse kubera ikibazo, yagiye ku ishuri, ariko ndahari ngiye ku bwanyu kugira ngo njye mbaganirize. So kuri TikTok rero muhamunuka, ngomba ibyegeranyo ngo bikabatera amarangamutima, mukenda kurira cyangwa se ngo mbabwira ngo utuntu twatundi mujya mwita turingwisho, ngo nshobora kuba nereta cyane. Barabimbwiye kuri Mose, ari byinshi cyane mugenda mumbwira, njye bikananira isoni, ariko ntabwo isoni, ahubwo bintera ishema kugira byinshi byanyu mfite. Guys, ndabafite rero. Uyu munsi tugiye rero kuganira kuri byinshi mwibaza ku buzima bwanyu, kuri byinshi mwibaza mu mateka yanjye, kuri byinshi mwibaza mu mateka ya bagenzi banyu. Guys, muzi cyo muri cyo? Saa izi ngizi ntabwo urimenya, nanjye ubwanjye ntabwo ndimenya, ariko twese dushobozwa na Kristo uduha imbaraga kugira ngo bino byose tubigereho, kugira ngo ngireze zira subscribe ni mwebwe, mbone kamera ibiganiro byanjye mukabasha kubibona kugeraho, ni mwebwe mwabingejejeho. Ndabasuje rero kugira ngo tubane kandi kugira ngo tugumane. Rero fata umwanya wawe nk'uko ujya ufata umwanya wawe ureba ibintu byacu, ufata umwanya wawe ureba ibi ngiye kubwira. Izi saha urita kuri buri kimwe,
twari twateguye umutumirwa, ariko umutumirwa wacu ntabwo yabashije kuhagera kubera ikibazo cy'imvura. Rero njyewe kubagezaho kuri byinshi mwibaza. Waba uruzi ko urabaramutse bakubwiye ngo umunsi wawe uzarangira ku cyumweru, uyu munsi turi kuwa gatatu guys? Mbwira ikintu wazitekereza cyangwa mbwira ikintu wakora. Ngiye kukwigisha rero iki ngiki. Iki cyegeranyo nagikoreye ku muntu wizera. Ubaye wizera, yes, ubaye wizera iki kiganiro kirakureba. Ubaye wizera Kristo, waramwiyeguriye mu buzima bwawe, izi sawa rero kino kiganiro kiragira icyo ugire n'ikindi wibaza. Ndagira ngo ukurikire kino kiganiro, ukirebe kandi ugiteho umwanya mwinshi kugira ngo usobanukirwe. Naratekereje byinshi murisha ubwenge bwanjye kugira ngo ngere kuri bino, kugira ngo tumenye uku kwizera twizera Kristo ni ukuhe. Nkoresheje ubwenge bwanjye ntabwo nabashije kubigeraho, kubera Kristo uyu tugereranya ntabwo kumutekereza mu bitekerezo ntabwo bibaho. Ahubwo uyu Kristo bisaba kumunywa, kuba uwo muri wowe, kugira ngo ujye kumwizera unatekereze ubuzima ngo muri wowe, ukabanza ukiyegurira buri kimwe kinini. Guys, byansabye igihe kinini kugira ngo uyu mbashyurirwa cyane uyu munsi mbashe kuba nabagezaho kino kigeranyo cyo kuri Kristo. Wowe wizera Imana, wizera ko uzajya mu ijuru, wizera Kristo, wizera Bibiliya, wizera gusenga, wizera byinshi, wizera, usabwe kureba kino kiganiro. Ndagusuhuje, nitwa amazina yanjye nyakuri ni Masengesho Abraham, urumva harimo izina gusenga. Ikindi rero munsi nka G-Boy, muzo ryavuye, nimwe mwarinyise kubera kubagezaho, muravuga ati rwose mfite ikigeranyo cyiza cy'ibyo ngomba kubagezaho. Yes guys, izi saa rero kwizera nuko wizeye ko Yesu azagaruka, wizeye ko Yesu yabayeho, wizeye ko uzajya mu ijuru, uhabwe imbaraga na Kristo wawe wizera. Ariko se ndamutse nshaka kwizera, naza nkabaza ati ngiye ndumva nshaka gukizwa, gukiranukirwa mu mutima wawe, mbwira ukwizera nkwiye gukoresha. Ese nakizera iki? Ese nakizera gute? Mfasha. Ese wowe mu Kristo ufite ikintu wabwira uba ushaka kwizera, uwataye ibyo byose kugira ngo ukurikire Yesu ubwe ku nyanja cyangwa se ku maro ari gutembera n'abigishwa be, abari bari mu mazi, ati uba ufite kwizera cyangwa se uwunyizera wese amurikire. Ese abamukurikiye basize buri kimwe cyabo cyose bagiye kumukurikira, ibyo bashakaga barabibonye? Niba barakibonye, igisubizo ufite ni yego. Niba batarabibonye, igisubizo ufite ni oya. Izi saa rero ngiye ndagira ngo tuganire. Ntabwo nzi byinshi, ariko wowe ufite byinshi. Comment bino video, ufite byinshi ushaka kunyigisha, muri urigisha undi muntu uri bwarebe comment yanjye. Urumva uratanga message ebyiri. Urabuhaye kwizera umuntu warebye kuri no video akajya kujya muri comment, ndabasha kukumenya wowe ubwawe
na ku bandi nabo bayibone, babone ukwizera icyo ari cyo. Icyo ni ikibazo cya mbere. Icya kabiri, hari ugushidikanya. Ndaza kuza gusoresha amagambo arimo iyo twebwe twizera ubwacu ariko tutabasha gusobanukirwa, kugira ngo twebwe tubashe kuyasobanukirwa muri twebwe mu mitima yacu. Twizeza umutima wacu kugira ngo twakire Kristo, tukizeza mu mitima, tukatuza akanwa kacu, Kristo akaba muri twebwe. Umupagani ashaka kwizera akakubaza ati guys, mubyitondere, abakristo muri kureba ino video, abakristo muri kureba ino live, ndabashishikariza buri kimwe cyose kugira ngo mubashe kubigeza ahandi, mukoze subscribe, mugakora akazogera, kugira ngo ibiganiro bijye bibageraho. None uze gutanga muri comment, ushyiremo ijambo ryawe n'igisubizo, buri umwe wese abashe kukibona. Izi saha tuzi ko Yesu Kristo yadupfiriye. Kristo uramuzi, niturahura nawe. Benshi tusengera mu Catholic tuzuriye mu ishusho, ariko niturabona Kristo nyawe wadupfiriye. Izi ngizi ntabwo tumuzi, izi ngizi ntabwo tuzi Kristo. Kristo uburyo tumuzimo ni ukwizera, tukizeza imitima yacu tukakira Kristo, ariko ntabwo tumuzi, ntabwo uzi ishusho ye, ntabwo uzi ifoto ye. Ahubwo Kristo uyu twizera, twizeza imitima yacu tukayikuraho ubwandu, nitwandure, nitugesha aho umutima ukeye, kugira ngo uri muri twebwe agirwe mushya muri twe. Nawe Kristo tumutegereje azaza ahagarare hariya kugira ngo tubashe kubona Kristo ari muri twebwe. Kristo ni njyewe, Kristo ni Masengesho, Kristo ni Kanamugire, Kristo ni Dafroza, Kristo ari muri benshi. Kristo rero nta hantu uzajya kumukura mu nsengero, ntabwo uzajya kumukura muri ADPR. Kristo ntabwo uzamukura muri eyari, ntabwo uzamukura mu badive, ntabwo uzamukura. Kristo uramugendana, uramuryamana, urakandagira, Kristo ari mu birenge kuzamuka kugera mu bwonko. Nshuti yanjye mu rugo uri kureba iyi video, ntuncire urubanza kuba mvuze Kristo wawe. Kristo ni uyimbona muri ino sura. Kristo ni uyu nguyu ubona. Kristo arimo imbere, Kristo ari mu mutima wanjye. Nzakiriza mu mutima wanjye akanwa kature, nzatuza akanwa kanjye nakire. Nzaba nakira iki? Mufite. Nzaba nakira kwemerwa nawe. Ndabasuhuje namwe mubasha kureba ino video, haba uri mu diaspora, haba uri mu Rwanda, haba uri guhinga, haba uri kuvoma, haba uragiye ufite tuyekuteri uri mu modoka uri kugenda. Reba iyi video umenye Kristo nyawe turamuhishuriwe. Bariya bakubeshya ngo Kristo twamubonye aha, ngo Kristo twamubonye aha, no, Kristo ni wowe. Nutiyakira ngo wizere yuko ari muri wowe, Kristo asa nawe. Avuga ati tureme umuntu, Imana iravuga ati tureme umuntu ase natwe, agira ishusho nk'iyacu. Ninde bashaka kuvuga? Baremye Adamu na Eva tumukomoka, kuba ko yari afite ubwiza bw'Imana, natwe tugomba kugira ubwiza bw'Imana. Kristo se ubwo urumva ari murinde? Uyu mubiri ubona aha ni ivu,
cyangwa se ni ivumbi. Byose ubona ni ivumbi. Kristo ni uyu ndi gukoresha ndi kuvuga. Uyu niyo ndi gukoresha ndi kuvuga. Ni ukuvuga ngo ishusho ya Kristo irimo muri jyewe, mu byo nkora, mu byo ntekereza, mu byo mvuga, Kristo urimo ni muri jyewe. Nukoresha kuvuga ikibi uzabona. Nuvuga, nukora ibyanzwe n'amaso y'Imana ukoresheje akanwa kawe, icyo gihe urumva ukoresheje Kristo kuko n'utwasanze yuko ari umwuka. We amaze kubumba umuntu akabaho, yamuhumeka kugira ngo ase nawe, kugira ngo agire uburanga nk'ubwe, kugira ngo agire ubwiza bwiwe. Ni umwuka rero. Kristo ni umwuka. Kristo wacu rero turimo, twakwizera gute ko uyu Kristo azagaruka ku isi? Kristo azagaruka ku isi cya gihe wamusobanukiwe ukireba ino video, ugahita uvuga ati yo mbega ntabwo nari mbizi Kristo nimba ari muri jyewe, reka nakire gusa nawe, noneho sinzongeye gukora icyaha ukundi, ahubwo reka natuza akanwa ntajye umutima wanjye numve ntunganye. Icyo gihe Kristo nzamufite. Yes, nibyo uzaba umufite rwose, nta n'ikindi kintu uzaba ukeneye muri wowe. Ese wari uzi yuko uzamusanga muri ADEPR wagiye gusenga cyangwa mu butayu? Uzamusanga mu Bakatolike. ADEPR mu mubare n'Abakatolike, reka tukorera kino kigereranyo twifashishije amadini cyangwa se amacaci. Dini ntabwo ari ryo rizakujyana mu ijuru, kandi dini ntabwo ari ryo rizaguha ubuturo muri Kristo. Ni ukuvuga ngo wibuke neza, avuga ko uyu twumva avuga ati ubwiza bwanjye nibwo koraniro rya buri kimwe, cyangwa se itorero ryanjye ni imwe. Yes, umubiri wa Kristo niryo torero riri muri twe. Icyo ureba rero ni igisenge cyangwa se ni urusengero. Ni urusengero noneho mo indani, nk'uko uzi mu rusengero mo hari amadini, mo indani aba arimo. Iyi ureba ni ifoto y'urusengero. Mo indani muri njye niho Kristo, ni uyu rero usohoka mvugisha kugira ngo mubashe gukora subscribe n'akazi dukore byo muri comment duhugurane. Hari akandi kantu rero nagira ngo tuganireho. Nimba umaze gusobanukirwa uyu Kristo, ugiye kwakira Kristo uri muri wowe, ukakira ko wacunguwe, ndikira ukimara kubona iyi video tugazuye ndagusubiza muri comment. Ikindi rero ni ikibazo ku mukristo. Ndamutse nkubaje ikibazo, ese wansubiza? Kiragira kiti, twese tuzi neza yuko Yesu ari umwana w'Imana, kandi icyo ngiyeho yaravuze ngo kera. Yes, yatumye kera mu nda ya mama, se mu rusoro, tukiri mu rusoro. Ese ninde muntu wakumenya mu rusoro? Ni ukuvuga ngo n'ubundi wari usanzwe wiyizi mu iremwa ryawe, wari uzi kuzabaho. Iryo ni igeno wari mu igeno. Igeno ryawe rirasohoye, uramenyekanye, ubayeho, masengesho mbayeho, Kanamugire abayeho, Rwara abayeho, Indebe Bakramani abayeho. Ibyo byose uri kuvuga kano kanya n'ukuriho, warimenye. Kristo uri muri wowe yakumenye kera ko uwo mwuka uzasohoka
ukagira n'urusengero, ukagira ino shusho, ukitwa iryo zina. Rero cyane ngira ngo umubaze, we mudiyakoni, we mukristo wo mu idini, ukigendera ku mahame ya pasiteri, ukigendera kuri bya bindi byose. Ndi kuvuga ibi kugira ngo abapasiteri ntimuntere amabuye, ariko ndi kubivuga kugira ngo nsobanurire hariho mu gihugu, ntabwo mbangamiye n'abandi banze mbisegureho, ni uguhugura. Ejo bundi nashyize akantu kuri TikTok kari kuvuga ku bwami cyangwa se mu isezerano ry'uburyo abantu babana. Avuga ati umuntu umwe arambaza ati ese nk'aho buriya twese ko tuzi habayeho ubwoko bumwe, hakabaho Adamu na Eva, Adamu akaba ari we waremwe, Adamu agakurwamo Eva, bakabana gutyo, igihe kikaza kugera bakabyara abana, abahungu babiri, Abeli na Gahini. Gahini akaza kwica Abeli, Imana ikamushumbusha umuhungu. Gatoya usesengura iki kibazo, ubanze nawe ugitekereze. None icyo gihe bakiri kubyara uwo muhungu, uwo muhungu Seti na Gahini babayeho, bashakanye nande? Ni ikibazo nanjye cyarananiye kukivuga, cyarananiye kugikosa. YouTube yanjye ishobora kuba ikurikirwa n'abapasiteri, ikurikirwa n'abantu b'amadini basobanukiwe, basomye Bibiliya, baratubwira. Ndabategereje kugira ngo bandike muri komenti, none dusubize icyo kibazo. Bashakanye nande? Hari ubwoko nta mukobwa tuzimo, ariko tuzi neza yuko babayeho bakabaho ubuzima mirere na mirere, bakabyara abahungu n'abakobwa bakororoka. Abo bakobwa bimba barababyaye, n'abandi nabo bagakura. Icyo gihe bashakanye bate kandi bavukana? Ni ukuvuga bose nimba haravutse abakobwa kuri Adamu na Eva, hakavuka n'abahungu kuri Adamu na Eva, bose bari bashiki na basaza. Icyo gihe byagenze gute? Tubyita amahano. Muramfasha? Tubyita amahano, tubyite muki? Kora subscribe, ukore ukazogera, ukore like, ntiwibagirwe, nurangiza umanuke hepfo hariya handitse ngo comment, musabye kwandika ukambwira ni amahano. Si ni amahano bakoze? Njye nta gisubizo mfite, ariko uragifite, mukiremba ari amahano. Ikindi rero ngira ngo twiganire inshuti zanjye, nsigaye ngira utugambo twinshi, ariko kuyavuga siko kuyamara, n'ikindi gihe twazaganira. Nk'uko mubizi cyangwa uko mubizi ukuntu G7 yacu ikora, ibagezaho ibikenewe, namwe mukayigezaho mukayibaza ibikenewe, tukazabibagezaho bikenewe. Yes guys, abakobwa n'abahungu, abadiaspora, namwe mwese n'abanyarwanda kazi n'abanyarwanda, murumva tugeze ku ngingo nshyashya nziza. Guys, tugeze ku iyobokamana. Guys, nk'uko twatangiranye rero kugeza na n'ubu, turasabwa sabu 1000 kugira ngo njye mbatamo ibintu bigaragara neza. Niba ukunze ikiganiro cyacu, ushaka ko tuzajya dusobanura kuri byinshi, twandikire kugira ngo tubashe kuzagura kamera nziza. Ni mwewe tubikesha. Kugira ngo tubashe kuzagura kamera ibinogeye, ni mwewe tuzabikesha, ni mwewe dukeneye kugira ngo tuzayigereho.
guys, murabona dusigaye dukorera ahantu hakeyemo gake ariko turabura kamera. Ntabwo turi kubasaba, ariko wowe byumvishe cyangwa se uri kureba ino channel yibera umuterankunga, kandi dufite byinshi byo kubakorera no kubabwira. So guys, iki tugezeho ni iki? Kwizera mu igeno. Njyewe hari ikintu njye nganira n'abantu benshi, kwizera mu igeno. Nsigaye nizerera mu igeno cyane. Ese ni iki kintera kwizera mu igeno? Ni uko nkunda abantu banjye. Izi ngizi igeno ukuntu nicyo kintu nahoze nsengera kugira ngo nsobanukirwe igeno ni iki. Sobanukirwe igeno ari iki. Ariko izi igeno narisobanukiwe. Ntabwo navuga ngo naragetswe babandi mwerekwa mutazanera amabuye, ahubwo naribonekewe. Igeno naravugaga se igeno, yavuze igeno ni igiki? Se igeno ni iki? Oya, igeno simbashe kugikurura, ariko igeno nshuti yanjye, nuramuka ubanye n'inshuti zawe mu igeno, ukabana n'abantu bose mu igeno, uzabayeho neza kandi ubuntu bwiza butangaje. Ni ukuvuga ngo igeno ikintu bisobanura ni cya gihe Kristo ubwe yaravuze ati nakumenye kera. Nakumenye, Kristo ni muri wowe. Sorry bitazakumva undi mu mihanda cyangwa se wandi mujya mu bavuga, oya, Kristo ni muri wowe, Kristo ni muri jyewe. Kristo yaravuze ati nakumenye kera ukiri mu rusoro mu nda ya mama wawe, nari nzi neza ko uzabaho. Iryo ni igeno. Ahubwo ngo byaragenwe ko jyewe nzabihindura. Byaragenwe ko njyewe nzabaho, ko njyewe nzabaho, njyewe G-Boy, James Nishabram aka G-Boy, nzabaho uno munsi nawe nakora kino kiganiro. Iyi tariki nakora kino kiganiro, izi tariki 12 nakora kino kiganiro. Nta n'undi munsi, kuko wumve yuko ari igeno. Iki kiganiro nashatse kugikora mbere, ariko nyine hakazamo inzitizi. Ariko wumve yuko uyu munsi wa ryageno ryageze, ikiganiro kirabaye. Numva igeno ni ikintu gitangaje, ni cya kintu udashobora wowe ubwawe guhindura. Uramutse izi ngizi umenye yuko ugiye gukora impanuka uri muri bisi, ntabwo bishoboka yuko ya bisi wari ugiye kujyamo nimba umenye ko igiye gukora impanuka, ntabwo ushobora guhindura ariho igeno ririho yuko ariho iyo mpanuka uri bwaze kugwa ugakomera ukajya kwa muganga. Ntabwo ushobora kwihindura. Gute rero udashobora kwihindura rya geno ryawe? Ryaranditswe, riri muri Kristo, uri muri wowe, uri kurigenda, nicyo gitabo kiranditse. Ni ukuvuga ngo buriya njya mvuga yuko umuti w'ikaramu ni inshuti y'urupapuro, kandi n'urukundo rudashira ku rupapuro. Urabona urupapuro iyo rwanditseho, kugira ngo umuti w'ikaramu usibe, nuko rwa rupapuro uruca bikarimbukana, cyangwa ukarushyira mu mazi rugapfa. Ubwo urumva rurarimbutse, na wa muti w'ikaramu birarimbukanye. Urumva ni urukundo rutavangiye. Rero igeno ryawe ntabwo rivangiye pe, habe namba, kuko ntabwo ushobora kurihindura. Igeno ryawe ni iki? Ni cya gihe ugiye gukora impanuka ugahita uvuga ati reka nce hano ndi kubona hari icyansitaza, ukarokoka buryo. Igeno ryawe ryari uko ugiye kugera hariya, ugahita wibuka yuko ushobora kugira impanuka, Imana iri muri wowe ikakunyuza ku ruhande. Icyo gihe rya geno ryawe byari byanditswe yuko iranzira icyaha utazanyuramo kubera impanuka igiye kuberamo, ugahita unyura hano. Iryo niryo geno ryawe. Nta kindi gishobora kuhindura igeno ry'uburyo uzabaho. Igeno niryo ryatumye Yesu Kristo
abwira Petero ati inkoko itarabika urabinyihakanye gatatu. Ntabwo yari kubihindura kubera aribyo geno ryari ryashyizweho kuri Yesu. Nirwo rwandiko rwe rwanditswe kuri Yesu, yuko yagomba kunyura muri biriya bihe, igeno ryiwe rikamunyuza muri biriya bihe, akagambanirwa, agakubitwa, akagera mu rupfu, bikarangira azutse. Ryari igeno ryanyujije muri Yesu muri biriya rero niryo rikuriho. Saa izi ngizi ririho yuko ugiye kuba tuvuge wenda uyu munsi igeno ryawe nuko wari kuzabaho ugakura ukiga amashuri yawe ntuyasoze, utayasoza ukajya mu myuga. Uwo munsi wagiye mu mwuga byanditswe n'igihe cyose. Ni ukuvuga ngo umunsi wawe warapanzwe. Uramutse umenye yuko umunsi wawe upanzwe nabi, ntabwo wawupanga neza, ntabwo bibaho. Ahubwo urawihorera ukawunyuramo, kuko na Yesu yari abizi yuko ari bugambanirwe, ariko kubera ariho umunsi, ariyo n'isaha, ntiyabihinduye. Nta nubwo yari kubihindura. Nawe rero ntabwo ushobora kubihindura. Izi saha rero ufite iki ngiki, ufite gusenga cyane, ukizerera muri wowe cyane, ukanikunda cyane, kugira ngo ukunde mugenzi wawe ngo ujye ubanza wikunde. Numara kwikunda ugakunda n'ibikurimo, uzabashe gukunda n'igeno ryawe kubera yuko urisobanukiwe. Unasenga cyane, Uwiteka Uwiteka kurimo azakunyuze mu igeno ryiza, akwereka igeno ryiza wandikiwe. Ubwo rero ahangaha nandi kugira ngo tuganire kuri kino kiganiro, twungurane inama, ariko nanone ndanabasobanuriye ku bijyanye n'igeno. Icyo udasobanukiwe urajya muri komenti, utwandikiye muri komenti, ariko uvuga ati ariko iki ngiki watubeshye siko kimeze, noneho njyewe nzabasha kubona yuko wakora iki kiganiro, nzagusubiza ngaruke nubakorere ikindi kiganiro. Murakoze. Nakagaruka G-Boy ukora kuri G7 TV, n'abandi mushishikariye kureba filimi yacu kuri Cyusa series. Noneho urebe filimi irimo iranyuraho, ni nziza cyane kandi irimo message mu bantu bari hano muri kuyireba. Benshi twabasabye ko dukeneye abantu bagera mu 1000 bakoze subscribe, n'abantu benshi cyane muzayikunda, mukanaduha komenti tugakomeza kubandikira nyinshi, kuko ni byiza tubagezaho. Noneho nimba ukunda gatuni, ugende gatuni. Nimba ukunda gushimirwa na twa gatuni, hariya turi kubakorera gatuni nziza kuba Jama TV, turi kubakorera gatuni. Naho ugende ukoreho, urabona byinshi. Murakoze. Karakagaruka. Ciao, bye, ndabakunda.